Ndabasuje mwese mwahise mukurikira BTN muri aya masaha uyu ni umwanya w'amakuru hagiye kugaruka ku ngingo z'ingenzi zikurikira kuri uyu wa kabiri polisi y'u Rwanda yerekanye abakongomani babiri ndetse n'umunyarwanda umwe bakurikiranyeho kwigana amadolari naho Kalisa Jean Dodie utuye mu mudugudu w'Iramiro mu kagari ka Kigoma mu murenge wa Jarama mu karere ka Ngoma haravuga ko yahohotewe n'umugore aho yamukuriye igitsi na nyuma yo kwisiramuza Anzi Rwanda Leta Zunze Ubumwe za Amerika zatangaje ko abanyeshuri 70 mu ishuri rya gisirikare rya West Point bafashwe bakopera ikizamini cy'imibare cyabaga hifashishijwe ikoranabuhanga kubera icyorezo cya COVID-19. Reka mbaye ikaze mu makuru ku buryo burambuye na makuru mujye kugezweho nanjye Liliane Iradukunda aya makuru mukamushobora no kuyakurikira kuri Facebook na BTN TV Rwanda kuri uyu wa kabiri polisi y'u Rwanda yerekanye abakongomani babiri n'umunyarwanda umwe bakurikiranyweho kwigana amadolari bakayaha abaturage. Je suis congolais. Le matériel que vous voyez sur place là-bas sont de matériel que nous utilisons pour arnaquer. Nous les utilisons ça dépend du besoin des gens parce que on a déjà travaillé pour beaucoup de personnes. Nitwa Michel ndi munye Congo. Ibikoresho mubona ni byo dukoresha mu kwiba cyangwa mu gushukana. Ariko nanone biterwa n'umuntu wari we. Ubundi tukamwereka ko dushoboye akaduha amafaranga make tukamukorera ibyo yifuza. Maze igihe gito mu Rwanda muri Congo najyaga mbikora ndetse na hano mu Rwanda sinibuka umubare wabona koreye gusa barahari. Iyo dukeneye amafaranga turababeshya mu by'ukuri ntabwo dukora amafaranga ahubwo ni ubutekamutwe Je l'ai fait au Congo, mais au Rwanda, j'ai travaillé aussi pour plus de personnes. Je ne saurais pas compter, mais sinon, il y en a. Et tu en as ça, on est du coup, on va m'asseoir. Pourquoi on a dit que nous avons des gens, on leur arnaque, c'est un peu tout. Ce qui veut dire l'escroquerie. Et tout ce que je souhaite à la nation rwandaise est qu'il ne puisse plus tomber. Dans de telles tentations, qu'ils comprennent qu'il y a rien d'autre que perdre l'argent, que leur arnaquer, que leur escroquer, qu'ils soient un peu vigilants. Mbarak Ramazan, Mba Murenge wa Jari, Bana wa Kongomani tukunda kugendana, hakuna abanyenzi ko ari kugenda, ndasaba Abanyarwanda rwose kujya birinda gupfa kwakira ibintu ibyo ari byo byose babohereje kubera ko tuziranye muri Congo bavumagaraga nkagenda tugahurira za Gisenyi ava Gisenyi twazamukara I Kigali ariko nta zindi gahunda nari nitanye nabo bo twamenyaniye muri Congo bitewe n'uburyo ariho mvuka nabo niho twamenyaniye tumaze kumenyana ubwo wambutse mu Rwanda barambwira ati mbashakira inzu Kubera yuko ntabwo nta kimenyetso gihari ntabwo nari mbizi iyo nza kubimenya ntabwo nari kugendana nawe kubera yuko mba ndi kumwe nawe we bajyaga bambwira yuko bakora bizinesi muri Congo njye nkumva yuko bagira bizinesi nyinshi muri Congo umwe namubazaga akambwira ko acuruza ingofero undi nawe akambwira ngo ni umunyeshuri kuri universite y'igihugu Twerekeje mu ntara y'Iburasirazuba umuturage witwa Kalisa Jean Dodie utuye mu mudugudu w'Iramiro mu kagari ka Kigoma mu murenge wa Jarama mu karere ka Ngoma aravuga ko yahohotewe n'umugore we aho ngo yamukuriye igitsina nyuma y'uko ngo bari bamaze kumusiramura uyu muturage avuga ko yasabye ubutabera kugeza n'uyu munsi ngo atarabubona Yusufu ubona bagenda Uyu muturage Kalisa avuga ko mu kwezi kwa cyenda yagiye kwisiramuza ngo bigeze ku itariki 17 z'ukwezi kwa cyenda umugore bari barashakanye amukwega igitsina maze indodo zose ziracika ndetse ubwo ngo abaturanye bamujyana kwa muganga muri iryo joro ariko ngo biturutse ku makimbirane y'ubutaka bari barahawe kuko Kalisa yabuhawe nk'umunyarwanda wirukanwe mu gihugu cya Tanzania avuga ko yanyuze muri Isange One Stop Center bakamwohereza kwa muganga bityo gagafashwa n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha mu gushaka ibimenyetso by'uko yahohotewe n'umugore we ariko ngo yaje gutungurwa n'ubushinjacyaha bw'urukiko rw'ibanze rwa Sake aho rwanzuye ko urubanza
rwo bishinguye by'agateganyo ngo akibaza impamvu bikamuyobera. Ngiye kwa muganga ku kigondera buzima baramfuka barongera barandoda ubwo binsaba ko njya muri RIB gutanga ikirego. Ngiye muri RIB gutanga ikirego bantu ibimenyetso ndabitanga njye no kwa muganga kuri ikibungo ngezeyo njya muri isange ngeze muri isange ubwo bampamagara dogiteri turabonana aransuzuma nyina nkorera ibyo agomba kunkora nk'umuganga barambwira nsubize ikizamini subire muri RIB ngeze muri RIB abantu n'abagabo ndabatwara ndabajyana maze kubajyana ubwo dosiye bashyira ku mushinjacyaha maze ku mushinjacyaha ubwo ngiye gukurikirana ikirego ko kimeze umushinjacyaha arangira bamwe ngo dosiye yanjye yashyinguye by'agateganyo. Namase impamvu yatumye ishyingura ni iyi ngo ntago uje ibimenyetso namase ibimenyetso biramo ni ibi ngo ugende uzabyishakira ubwo njya kuri ariko no muri RIB nabo bakaba bari babanje kwanga kumpa ibimenyetso ni nabahaye ndabwira se niba noneho dosiye bashyinguye by'agateganyo umuntu ibyanjye kumva nta kintu muri bumfashe ngo ugende ubireke umushinjacyaha hose nagere bose bakanteragirana ubwo kujya mbona nabwo nenze guhagara umunaga ya RIB ku karere maze kumuhamagara niwe yababwiye ko bampa ibyo nabahaye barabimpeza bimpereje ubwo noneho ngiye kubaza umushinjacyaha byabibura muri dosiye ngo nitangire ikirego arangije arambwira ngo nimuve imbere ndagenda buriho kugeza ubu ngubu ngiye ntago nzi impamvu ndaba yaratumye ayishyingura cyangwa se ntanga nasobanuye ibyabiburamo ngo menye aho nahera nkurikirana ikibazo cyanjye. Kalisa avuga ko akeka ko habayemo ruswa kugira ngo ubutabera bwe ntabuhabwe kandi ko byamuviramo kwamburwa imitungo akabura aho akura imibereho. Icyo nkeka se ubwo ni ruswa none se bavuga impamvu yindi ni iyihe ko nta yindi mpamvu nzi nanjye yaba yaratumye wenda atakurikirana icyo kirego cyanjye kubera ko umudamu n'undi wasanzwe afite basaza be bishoboye ubwo nibo babigiyemo kuko n'ubundi najyagayo akaba aribo bajyayo cyifuzo ni uko mbonye abamfasha bamvuga nawe wenda nkabwo ubutabera bukwiriye nkamenya icyo nanjye naba nzira ubwo twakoraga iyi nkuru ndetse no gushaka kumenya ubutabera Kalisa avuga ko atahawe n'urukiko rw'ibanze rwa Sake twavuganye na Nkusi Faust umuvugizi w'urwego rw'ubushinjacyaha bukuru ahavuga ko niba Kalisa ataranyuzwe n'umwanzuro w'urukiko rw'ibanze rwa Sake yaga n'ubushinjacyaha bw'urukiko rwisumbuye rwa Ngoma bityo ngo akaba yafashwe kandi ko igihe cyose haboneka ibimenyetso bindi ikirego cye cyasubukurwa. Gushinga dosiye biteganywa n'amategeko ni ibintu bisanzwe mu mategeko iyo hari impamvu zituma dosiye ishyingurwa by'agateganyo irashyingurwa ariko ntabwo biba bihagaritse ko iperereza rikomeza iperereza rishobora gukomeza ku buryo haboneka ibindi bimenyetso dosiye yongera igakurikira. Byumvikane rero ko kuba ishyinguwe by'agateganyo bidahagaritse ko haramutse habonetse ibindi bimenyetso bituma dosiye yongera gukorwa yakorwa n'abamwumvi nabi bazagende i Ngoma ariyo umushinjacyaha uyobora ubushinjacyaha bw'igihugu gisumbuye rwa Ngoma niba hari ibimenyetso yumva bindi byakorwa azagende ariyo umushinjacyaha uyobora ubushinjacyaha bw'igihugu gisumbuye rwa Ngoma amuhariye abumvire ikibazo afite noneho dosiye ikomeze ikorwa nta kibazo. Ku ruhande rw'ubuyobozi bw'akarere ka Ngoma bwo buravuga ko intandaro y'ibi byose ari amakimbirane yo mu rugo ariko kandi ko badakwiye gupfa imitungo y'ubutaka bahawe kuko ngo ntawe ukwiye kumva ko ubutaka bahawe na leta ari ubwe ku giti cye ahubwo ko ari ubw'umuryango. Kirenga Providence ni umuyobozi w'akarere ka Ngoma wungirije ushinzwe imibereho y'abaturage. Bombi bazi ko bahawe ibyo leta yabahaye yabibahaye bombi kandi baranabyaranye ni ukuvuga ngo ibyo leta yabahaye no kujya kubagabanya mu gihe ariko baba babiri sabye bageze kuri urwo rwego icyo gihe harebwa birumvikana ku nyungu zabo bombi ndetse n'iz'abantu ibyo byose byarebwa. Ntawukwiye rero kwiharira ibyo leta yabahaye bombi ibyo leta yabahaye umugore nubwo icyo gihe harebye ko basezeranye ko ari umuryango kuko ibigomba kuvamo bigomba gutunga abagize umuryango nk'uko bivugwa n'abaturanyi ba Kalisa ndetse na Kalisa ubwe ku giti cye bashimangira ko mu gihe baba badusubiranye nk'umugore n'umugabo ubutaka bwose ndetse n'indi mitungo ikaba iri gukoreshwa n'umugore ngo byakomeza gukoma mu nkokora imibereho ya Kalisa kuko nawe ngo ariho yakuraga amaramuko. Yusuf ubona bagenda BTN mu karere ka Ngoma. Arakoze mugenzi wacu Yusuf ubona bagenda tukiri mu ntara y'Iburasirazuba bamwe mu bana bafite ubumuga bo mu karere ka Bugesera barishimira ko bafashijwe kwivuza n'umuryango nyafurika w'ivugabutumwa ku bufatanye na Help Child Rwanda. Mama,
Ubufasha se wahawe wabyakiriye gute kuri ubu urumva meze gute Narishimye cyane numva narorohewe pero numvaga natagira numvaga namurare mfite numvaga mfite agahinda kuko natagiraga mu bandi Ubwo butsigaye nishimye kuko ngira mu bandi nkakina. Murakaza neza cyane kuri Ahupa Store isoko rigari cyane ryo guhahiraho rikorera kuri Murandasi tubafite ibikoresho byiza biramba kandi ku biciro bito cyane harimo ibikoresho bya electronics ibikoresho by'isuku ibikoresho byo mu gikoni wow ibitabo tubafitiye kandi wines and spirits n'ibindi byinshi cyane guhahira kuri Ahupa Store ntabwo bigusaba kuva mu rugo rwawe kubera yuko no gufata telefone yawe cyangwa se laptop ka browsinga ahupa.net kaza page ngari cyane ikwereka ibicuruzwa wasanga kuri Ahupa Store ubundi ukatwandikira kuri no nimero iri hano ya WhatsApp ubundi ukatubwira ibyo ukeneye tukabikugezaho mu kanya gato cyane katarambiranye Akarusho kandi biroroshye cyane kuba wakwishyura kuko wishyura ukoresheje uburyo bwa mobile money. Ni byiza cyane ibyo twabazaniye kuri Ahupa Store ibyiza gusa kuko ari byo birakwiriye. Bahinzi iki nicyo gihegeje cyo kwitegura igihembwe cy'ihinga kugira ngo twongere umusaruro ni muri urwo rwego company ya Barton Rwanda Limited yabazaniye inyongera musaruro z'ubwoko bwose harimo nk'amafumbire aterwa mu babi nka Woodson Macromix ifite na stika ivangwa n'imiti kugira ngo imvura cyangwa izuba ryinshi ntiriyivaneho Profeed Standard na Multicare musanzwe mumenyereye umuti urwanya indwara z'uduhumyo mu birayi n'inyanya witwa Barcolat imiti y'udusimba na nkongwa na Rufuprumetine na Boketi tugufitiye kandi amapompo yifashishwa mu gutera imiti mu myaka yujuje ubuziranenge kuko aturuka mu bihugu by'i Burayi wifuza iyi miti cyangwa se kuyicuruza waduhamagara kuri telefone ngendanwa 0788 30 74 83 cyangwa ukaba watugana ku cyicaro cya Barton Rwanda Limited giherereye Kagugu kuri sitasiyo ya Mereze Barton Rwanda Limited igisubizo cy'umuhinzi nyawe korere neza utera imbuto z'indobanure uzitere ku murongo ufumbeze ifu Amaganza ngaho mbi ibiribwa mu gicuro bitatakurikijwe umumaro rifite mu mubiri ndabizi ngaho bimbwire ibirinda indwara n'ibitera imbaraga n'ibyubaka umubiri aha ibirayo mu cyiciro mu byubaka umubiri oya iri mu bitera imbaraga ko n'ibinyamafufu ngaho mbwire inyama n'ibishyimbo bitera imbaraga oya iri mu byubaka umubiri kuko n'ibikoko mumaka ku matungo n'ibinyamisogo inanasi n'ibirinda indwara ibyo nibyo nizere ko tuzongera kwirinda ibirayi ngo urashaka ngo inyama nzo zikugabanyirize ibiro nuko ntabwo nzongera kurinda kumenya Mubyeyi gabura indyo yuzuye umuryango wawe mu bushobozi wawe ufite bwose indyo yuzuye igomba kuba irimo ibitera imbaraga ibyubaka umubiri n'ibirinda indwara ku bana bato by'umwihariko bakenera ibyubaka umubiri kugira ngo bakure neza nk'amata amagi amafi n'ibindi
ibirinda indwara nk'umutobe w'imbuto n'imboga kugira ngo batarwaragurika. Abagore batwite nabo bagomba gufata indyo yuzuye kugira ngo umwana atazagwingirira mu nda. Ubu butumwa mubugejejweho n'umuryango Help Child Rwanda. Mu rwego rwo kwizihiza iminsi mikuru ya Noheli n'ubunane, Tecno Yes Phone tubafite igizaga hebuzo. Davuga Come on 16S na Come on 16 Premier ikesha amafoto kubwa megapixel 64 ifata amavideo mu buryo bugezweho bwa slow motion. Tunagufite izindi nka Come on 15 na Come on 15 Premier, Spox 5 na Spox 5 Pro, Pouvoir 4 ibikumurira iminsi na yose n'izindi nyinshi. Abanyamahirwe bazatsindira ibihembo nka moto, amafrigo, televiziyo za France, za smartphone ndetse n'imodoka nshyashya muri gahunda ya Noheli ishyushye na Tecno Yes Phone. Dusange mu mujyi rwagati hafi ya City Plaza ahamanitse igitelefone cya Rutura cyanditseho Yes Phone, na Nyabugogo mu mashyirahamwe iruhande rwa MTN Center na Airtel Center. Uzibuke kandi gusaba ikarita iguhesha amahirwe yo guhatanira ibyo bihembo. Igurira ibikoresho bya informatique na electronique muri Planet Innovation. Ukeneye computer zigezweho, kamera zifata amashusho HD, servers, projector, CCTV cameras, antivirus, computer accessories. Si ibi gusa, kuko asanga kandi IT solution, web designing, office supplying, software solution na networking supplies. Dusange mu mujyi rwagati imbere y'inkuru nziza, cyangwa duhamagare kuri 0785 691 495. Cyangwa 0788 977 005. Planet Innovation, we offer good service and sell best products. Noneho muri iyi minsi mikuru y'impera z'umwaka, Ken Trading n'uruganda Sanisro Perfume ibiciro twabikubise hasi. Uruganda Sanisro Perfume babazaniye parufe z'amoko yose, haba iz'abagabo ndetse n'iz'abagore, kuva kuri mililitiro 8 kugeza kuri mililitiro 100. Tubafite kandi body spray zo ku mubiri zifumura neza, na mavu kandi yo gukanyarara mu ntoki. Hand lotion zacu zituma mu ntoki zawe hakora hahehereye. Odo kohonye zacu zo mu kwaha zituma mu kwaha hahora humura neza. Dufite kandi air flash na z'amoko atandukanye, haba izo gutereka n'izo gupriza, haba mu mashamble, toilette, ndetse tunabafitiye n'izo bashyira mu modoka. Mwe bacuruzi mucuruza cosmetics ndetse na super marisha mwifuza kurangura n'abifuza kugura detail, mwadusanga mujyi muri chic kuri floor ya mbere mu muryango wa 75, cyangwa se mukadusanga kuri KBC kuri ground floor ahateganye na Kigali Heights. Ku bindi bisobanuro mwaduhamagara kuri 0788 584 86 66. Twerekeje makuru ari kuvugwa hanze Rwanda, ariko atuye mu gihugu cy'u Burundi, aho umuryango wahoze ari perezida w'u Burundi Pierre Buyoya wapfuye kuwa gatanu w'icyumweru gishize tariki ya 18 Ukuboza uyu mwaka, watangaje ko ibikorwa byo kumushyingura bizabera mu gihugu cya Mali, aho we n'umugore we bari bamaze igihe batuye. Ibi byatangajwe mu itangazo ryashyizwe hanze n'umuryango we, ryavugaga ko umugore, abana n'abuzukuru ba Buyoya bamenyesha ababyeyi, inshuti n'abandi bamuzi ko ibikorwa byo kumushyingura bizabera muri Mali, aho we n'umugore we bari bamaze imyaka baba, gusa itariki bizaberaho ntiyatangajwe. Perezida Buyoya yayoboye igihugu cy'u Burundi mu bihe bibiri bitandukanye, kuva mu 1987 kugeza mu 1993, ndetse no guhera mu 1996 kugeza muri 2003. Apfa mu ijoro ryo kuwa kane ishyira kuwa gatanu tariki ya 18 Ukuboza i Paris mu Bufaransa. Ivuga ko ngo yazize COVID-19, yaraherutse kwegura ku mwanya w'intumwa nkuru y'umuryango wa Afrika yunze ubumwe AU mu bibazo bya Marina Sahel, nyuma y'iminsi mike akatiwe gufungwa burundu. Umuryango we nubwo watangaje ko azashyingurwa muri Mali, perezida w'igihugu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye yari yabwiye umuryango we ko kimwe nk'undi muturage wese w'u Burundi yemerewe gushyingurwa mu gihugu cye. Ndayishimiye ariko yavuze ko mu gihe yaba agiye gushyingurwa i Burundi atakwigera ahabwa icyubahiro nka perezida wayoboye icyo gihugu, kubera igifungo cya burundu yari yarakatiwe ku byaha byo kugira uruhare mu rupfu rwa perezida
ndadaye wo mu 1993. Mnyandi makuru reka twerekeze muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Aho muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika zatangaje ko abanyeshuri 70 mu ishuri rya gisirikare rya West Point bafashwe bakopera ikizamini cy'imibare cyabaga hifashishijwe ikoranabuhanga kubera icyorezo cya COVID-19. Gukopera ku musirikare wa Amerika ni ikizira cyane ko abo muri iri shuri rya West Point bafite intero igira iti umwofisiye ntabeshya ntakopera ntiyiba cyangwa ngo ababarire uwabikoze. Ni gake mu ishuri rya gisirikare muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika agaragara ibikorwa byo gukopera ibizamini dore ko byaherukaga kuba mu myaka myinshi ishize. Ibi bikorwa byo gukopera byaherukaga kuba muri mu 1976 muri iri shuri ubwo abanyeshuri 153 birukanwaga kubera gukopera isomo ry'amashanyarazi. Kugeza ubu muri aba banyeshuri 70 abagera kuri 56 bamaze kwemera iri kosa. Ubusanzwe umunyeshuri ukopeye muri iri shuri ahita yirukanwa. Umwarimu wigisha amategeko muri West Point Tim Bakken yavuze ko ari ishyano ku mutekano w'igihugu. Minisitiri w'ingabo Ryan MC Carty yavuze ko West Point isanzwe irangwa n'imyitwarire myiza yemeza ko abakopeye bazabibazwa. Ibindi bigo byigisha amasomo ya gisirikare byagiye bigaragaramo gukopera harimo ikitwa Naval Academy aho mu 1992 hafashwe abanyeshuri 125 bakopera mu gihe abofisiye 19 bo mu ishuri rya Air Force Academy nabo birukanwe nyuma yo gukopera mu isuzuma bumenyi. Tukiri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Perezida Joe Biden watorewe kuyobora Leta Zunze Ubumwe za Amerika kuri uyu munsi nawe yinjiye mu bakomeye bikingiye icyorezo cya COVID-19 cyangwa se bakingiwe icyorezo cya COVID-19 nyuma y'abarimo Minisitiri w'Intebe wa Israel Benjamin Netanyahu. Perezida Joe Biden yakingiriwe ku bitaro byitwa Christiana Hospital ahabwa urukingo rwa Pfizer. Joe Biden wagiye gukingirwa ari kumwe n'umugore we Jill Biden. Igikorwa cyo kubakingira cyatambutse kuri televiziyo imbonankubone. Biden yaboneyeho gutanga ubutumwa asaba abantu kutagira icyo basuzugura ko bakwiye kubaha amabwiriza atangwa n'abahanga mu by'ubuzima birimo kwambara neza agapfukamunwa. Yanabasabye kandi kuzitabira kwikingiza kuko hari uburyo bwizewe bwo kurandura icyorezo cya COVID-19 gikomeje gushegesha isi. Joe Biden akingiwe nyuma y'uko Vice Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Mike Pence nawe akingiwe ndetse na Minisitiri w'Intebe wa Israel Benjamin Netanyahu. Mu gihe abayobozi batandukanye bakomeje kwikingiza icyorezo cya COVID-19, kuri ubu abantu bamaze kwandura COVID-19 ku isi bagera kuri 77,000,000 nyuma 461,466 muri abangaba bagera kuri 1,717,484 bamaze kwicwa na COVID-19 mu gihe abagera kuri 54,808,254 bamaze gukira COVID-19. Leta Zunze Ubumwe za Amerika ziri ku mwanya wa mbere kugira abantu benshi banduye COVID-19 ko kugeza kuri iyi saha bamaze kugira abantu bagera kuri 148,495,265 muri abangaba abagera ku 327,271 bamaze kwicwa na COVID-19 muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Leta Zunze Ubumwe za Amerika ikurikirwa n'igihugu cy'Ubuhinde, hakurikiraho Brazil, Uburusiya, Ubufaransa, Ubwongereza, Turukiya, Ubutaliyani, Espagne, Argentine ikaza ku mwanya wa 10. Ahano dusoreje amakuru twari twabateguriye kuri iyi saha. Reka mbibutse zimwe mu ngingo z'ingenzi makuru yacu yagarutseho. Twagweho kuri uyu wa kabiri, Polisi y'u Rwanda yerekanye abakongomani babiri n'umunyarwanda umwe bakurikiranyweho kwigana amadolari. Naho Kalisa Jean de Dieu utuye mu mudugudu w'Iramiro mu kagari ka Kigoma mu murenge wa Jarama ho mu karere ka Ngoma haravuga ko yahohotewe n'umugore aho yamukuruye igitsina nyuma yo kwisiramuza. Hanze Rwanda twabwiye ko muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika batangaje ko abanyeshuri 70 mu ishuri rya gisirikare rya West Point bafashwe bakopera ikizamini cy'imibare cyabaga hifashishijwe ikoranabuhanga mu kwirinda icyorezo cya COVID-19.
Reka mbashimire mwese twabanye muri aya makuru nshimira n'abagenzi banjye twafatanyije mu kuyategura ndetse na twishimire Irene Simari wamfashe ku buhanga bw'ibyuma Genari Liliane Iradukunda mbararikira kuza kurikira amakuru yacu arambuye ku isaha ya saa tatu z'umugoroba mukomeze mugire ibihe byiza.